Inahakunze kugira abanyamakuru se? Yewe ntabo mbona, ntabo nta bantu badusura mbega. Nkeka ko byaba biterwa n'iki? Ntabwo nabimenye. Niba ari imyumvire se, niba ari imyumvire mibi, niba ari gukurikirana. Muze sakwe sakwe. Wari nyiramakangaza ngo utahe. Ntabwo turamutasha cyane. Ngo muramutasha cyane? Ntabwo turi kumutasha nkuko nawe ari kudutasha kandi akaba dukumbuye. Banura azarobanura azashungura nk'umuhinzi ushungura amasaka. None se kera bambaraga ubusa, ari wo muco guhari. Kera hariho umuco wo kwambara impu, nta myenda yari ihari. Bambaraga izo mpu, yego bakanika amatako, ariko niyo majyambere gari gahari. Abayobozi nta nubwo badusura ntacyo baduha. Waba uzi meya w'akarere ka Gakenke? Meya w'akarere ka Gakenke ndamwumva, ariko rero kubera ko nta maguru mfite niyo yaje ntabwo njya kumureba. Uretse ko numva ko meya ahari, ariko sinjya kumureba kubera ko nta bushobozi bw'amaguru mfite. Yitwa nde? Numva ngo ni meya rindi ntabwo ndizi. Tugiye kuganira ku muco wo hambere, cyane ku myambarire. Hambere ngo bajyaga bambara mu buryo runaka, ariko uyu munsi urabona imyambarire barimo kwambara mu mujyi. Ndashaka kugira ngo tugereranyirize imyambarire ya kera n'imyambarire y'ubu. Imyambarire ya kera namenye ubwenge cyokoze numvaga ngo bambaragemo, ariko namenye ubwenge nsanga nyogokuru inkanda yambaraga yari igihari. Kera ngo bambaragemo, umukobwa w'inkumi umuze amabere akaba atari yambara, n'ubwo ruhu akaba atari yarubona. None ubu ngubu twageze mu iterambere, n'umwana w'uruhinja ari kuvuka yava kwa muganga yambaye. Ntabwo aje kubyara kwa muganga udafite imyenda y'umwana. Ubu rero twageze mu muco nyarwanda, ntabwo ibya kera ibyo bikiriho. Imyambarire ya kera rero n'iy'ubu iratandukanye. Nibo abantu bari kwambara uko bashaka. Muze imyambarire ya kera n'imyambarire y'ubu mwabivugaho iki? Imyambarire y'ubu ngubu twamaze kumenya kuko ari viziyo yaje, ubu noneho akaba ari ibintu bitunganye, kandi akaba batwigisha n'ubundi nk'abo bya kera mwabidukuyeho, ubu dusigaye ari umuco ugaragara rwose, uretse nk'abantu b'abakene naho ubundi ni umuco ugaragara pe. Noneho tuvuye ku myambarire, hari igihe bavuga ngo abakobwa ngo bambaye ngo udukanzu tugufi, none abakobwa bakaba bati se kera ko bambaraga ubusa, abandi bati umuco urakura. Mukecuru ibyo byo babitubwira iki? None se kera bambaraga ubusa, ari wo muco guhari. Kera hariho umuco wo kwambara impu, nta myenda yari ihari. Bambaraga izo mpu, yego bakanika amatako, ariko niyo majyambere gari gahari. Ariko ubu ntabwo bigihari, amajyambere yo kwambara ubusa kera garahavuye. Ubu umuntu wese ari kwambara. Abo rero bavuga ngo na kera bambaraga ubusa, bakambara ubusa ku bwende, kandi imyenda ihari, kandi n'abandi batambara ubusa bariko bambaye bo bakambara ubusa, bo batandukanye n'abandi. Nese za kera byarahavuye nyine, ubu turi muri viziyo, ubu haje amajyambere yo kwambara. Aba rero bari kwambara ubusa ngo na kera bambaraga ubusa, ntabwo ibya kera bikiriho, ntabwo twabigenderaho. Twagenda mu majyambere aho tugeze, aho umuco ugeze natwe akariho tugendera. Muze ngiye kukubaza ku bijyanye n'indirimbo. Buriya indirimbo za kera na n'ubu turacyazikunda, nk'iyo yashizemo indirimbo y'impara abantu barayibyina, ariko umuhanzi w'iki gihe acuranga indirimbo yamara amezi 3 abantu ntibongere kuyikunda. Ese ni uwuhe mwimerere cyangwa se ni uwuhe musemburo wari mu ndirimbo za kera utakigaragara mu ndirimbo z'ubu ngubu? Icyo ngomba kuba namenyaho naho ngereye. Aho ngereye ubu ngubu, ubu nasanze barakuye za ndirimbo za kera, ariko noneho indirimbo y'ubu ngubu n'impanzi impango bari guhanga izo ari zo zose zasimbuye iza mbere. None se ahubwo twakongeraho ikindi igihe ugeze mu nicyo ukorana naco, kuko naho twakongera kuvuga biriya bya kera, ahubwo ibya kera tugomba kubyibagirwa, ahubwo tukaza hehe muri viziyo. Muze hari akaririmbo waba uzi k'umuhanzi w'iki gihe? Kwari ngaho ndi kure namenya iyo ngomba guhanga ari iyihe. Ntayo ngomba guhanga. Iyo ngomba guhanga ni ukuvuga ngo ubu ngubu dusingiza nyir'igihugu. Nyir'igihugu kuva N'igihe tugezemo ubwo niyo muhanzi ngomba guhanga, kuko tumusingiza kugezana n'iyi saha, amenya abakere akamenya abakene, kugeza niyo mbese niyo ngomba guhanga nanze nta n'ikindi, kuko ari bizize buno. Ndetse ubu tukubwiye ngo abantu ba kera turabizi, kandi usa n'umuntu wari umusizi cyangwa umuhanzi. Urankubwiye ngo uwo mu perezida utubwiye umenya abakene ngo umukorere ikivugo, niyo cyaba ikimikarago mike. Bari gushaka reka nanze ngasireho. Dusingize Kagame, Kagame wacu ni ingirakamaro. None Kagame wacu uzahore uri ingirakamaro, kuko umenya abakire ukamenya n'abakene. Kagame wacu igihugu turacemeye kandi uragishinze, kuko umenya abakire n'abakene. Ubwo niho kivugo nanze nsizeho. Guma guma guma. Nakindi oya nakindi ko. Mukecuru gaho nawe tubwire, mukecuru na karirimbo. Mukecuru aravuze ati perezida wacu natwe turabyemera, abakire n'abakene bose abafata kimwe. Muzehe amuvugiye umuvugo, ikivugo, nawe akaririmbo. Ndarimba iki iyo ushaka. Yewe huba ari gushaka kugira tuzamutora Kagame Paul, tuzamutora Kagame Paul ni ingirakamaro. Yagiye atanga agira inka agafasha abakene, tuzamutora. Nasingizwe Kagame aguma ategeke arambe ku ngoma. Guma guma guma. Ewe nabindi ntabwo mategeke tuzamutora rwose 100%. Buriya rero iyi video mfashe n'abazayibona. Hari n'ubundi butumwa mwumva mwamugezaho nk'umukuru w'igihugu rwose. Muze, uyu niwo mwanya mwiza wo kugira ubutumwa mumuha, kubera ko iyi video bazayibona. Niho hari ikintu mwumva mwamubwira. Ni ikintu ngomba kumubwira ko ari ngabo abandi bagiye ndi umusaza akabugezana n'ubu ngubu nta n'ikintu nabona, noneho namutegeka akaba ariwo nkundira, nta n'ikindi nakongeraho. Mukecuru nta kintu wakongeraho? Icyo nakongeraho, urabona nk'ubu turi gusaza, turi kugenda, kandi nakubwiye ko abenshi tufite ubumuga, uretse ko wenda nta bushobozi afite bwo kugira ngo wenda ubumuga ni ubumuga bw'abakecuru cyokora kuko n'abasaza, ariko natwe nk'abakecuru n'abasaza tutacishoboye, ntidushoboye guhinga, ntidushoboye kugira icyo twakwimarira, kuko Kagame koko turamwemera kandi turamutora 100%, dufitiye akamaro n'igihugu ari kukiyobora neza pe. Ariko nkatwe nyine tutacishoboye, tutagishoboye guhinga, tutacishoboye kwihereza, nanjye ni kuvuga nti nyine nk'ubwo butuma nyine bwamugeraho, natwe abakecuru n'abasaza akajya twibuka nese ubu twebwe ntabwo turi mu gihugu cye. Ngira ngo arabibuka. Hari n'inkunga y'ingoboka y'abageze mu zabukuru VUP. VUP ntabwo mwe muyumva, ntabwo irabageraho muri uyu murenge wanyu? Ntabwo zitugeraho, ntabwo zitugeraho rwose. Iby'abasaza ntabwo twari twabona. Abasaza bagiye babagenera ibintu, bakabagenera amafaranga y'abasaza yo kubafasha, ariko nkubwije kuri ko muri uyu murenge wacu mbega abenshi ntabyo tubona, ntabyo byatugeraho. Byavuze nibyo. Ikintu ngomba kongeraho nk'abasaza ubundi mu midugudu yemereye muri Nyatsina, nkazana muri Kadehero, ubwo ni ukuvuga kuko abaterankunga bariho, ariko noneho aho ngaho bazanaga inkunga icyo kuri by'abakene bo bariya batishoboye, aribyo twavuyemo, bagiye babaha amaka bakabaha ibyo kubafasha, ariko noneho mu byerekeye iby'abasaza nta kintu twigeze tubonamo, ariko abandi barabibonye. Ariko tukanga tukamusingiza nabigire, kuko tutapfuye twanga tukirengera, ariko tukamuha 100%. Ntabwo byari byategeye iby'abasaza, cyokoze inkunga z'abakene zo ntitwaziririra, twabivuga ibidukwiye natwe. None se ubundi abayobozi barabasura? Abayobozi nta nubwo badusura ntacyo baduha, ntacyo baduha. Nimba Kagame abyohereza bakabyirira ntabyo tubona. Wasura umuntu ntacyo uramuha. Ese mukecuru uvugisha ukuri, ushobora kuba ubizi cyangwa se utabizi. Ubizi Ni byiza niyo waba utabizi nabyo nta kibazo, kubera ko hari impamvu. Waba uzi meya w'akarere ka Gakenke? Meya w'akarere ka Gakenke ndamwumva, ariko rero kubera ko nta maguru mfite niyo yaje ntabwo njya kumureba, uretse ko numva ko meya ahari, ariko sinjya kumureba kubera ko nta bushobozi bw'amaguru mfite. Yitwa nde? Numva ngo ni meya rindi ntabwo ndizi. Muzehe meya wa Gakenke yitwa nde? Ikintu ngomba kubabwira, urabona uko ngana uko nguko, iyi ni inama iyo zibaye kugira ngo nzagereyo kuko namugaye, ariko nanze numva ngo ni meya, ariko sinavuga ngo izina nkuko nitwa Rutaganira, ariko noneho ntago navuga ngo meya ni kanaka. Nase nakoresha ubu nkajya mu Gakenke, ntawe navanga ngo ngere mu Gakenke. Nje kuvugira inama hafi aha, ariko nawe nagenda ngo ngereyo mfa kumva ngo meya yaje, ariko sinavuga ngo izina rye ngo ni kanaka. Gitifu w'umurenge wose uramuzi? Gitifu siwe nagombaga kumenya, ariko abasaza tumaze gucuracura, uriya se nawe akwiriye kuyoberana, ariko rero tumaze gucuracura nawe nkimwibuka. Meya izina rye ni ukumva ngo ni meya wo muri Nyatsina. Gitifu w'umurenge nje ndamuzi. Amazina ntabwo ndizi, ariko ku isura ndamuzi. Ndamuzi rwose. Wamubonye mukecuru? Namubonye he gitifu w'umurenge. Hariya se hariya epfo ku kagari se ntabwo tujyayo. Hari igihe nagiye uri mu nama cyo kuza nkigira amaguru. Ariko muzi isura, ariko sinavuga ngo izina rye ni uretse ko nyine numva ngo ni gitifu. Yitwa gitifu ariko irindi ntabwo urizi? Ntabwo ndizi. N'igihe nawe uri gitifu mwese bigwa n'iki kuko wamugana uri umuyobozi singaho wadusuye. Reka nta n'ibindi ndongeraho, hari kereka nk'ibyo urambaza. Dore urabona saa 12 zirageze, none rero rwaba urugendo nanze n'iyi mbwa, kandi urareba ndimo guhinda umutesi, nta mbaraga ngira, nta kana ngira, nta n'iki, urumva koko ari sawa. Noneho reka bamugane tutaye kwizimba mu magambo, dore nanjye mfite urugendo rurerure ngiye kure. Ariko nyine byari byiza ahantu duhuye n'abasaza n'abakecuru bameze neza tukaganira. Ni byiza, ariko kuganira nibyo bya mbere. Nko perezida wa repubulika niyumva ko mwamuhimbiye akaririmbo n'ikivugo nawe biramushimisha. None se twananirwa kumuhimbira akaririmbo, ariko rero nyine nubwo twamuhimbira akaririmbo tutamuhimbira akaririmbo tukamushima mu magambo ntabwo byamushimisha. Yego. Inakunze kugira abanyamakuru se? Yewe ntabo mbona, ntabo nta bantu badusura mbega. Nkeka ko byaba biterwa n'iki? Ntabwo nabimenye. Ari imyumvire se, niba ari imyumvire mibi, niba ari gukurikirana, hari uwabimenya. Ubwo ni imyumvire mibi bitewe n'uko bagomba kuvuga ngo muze musura abantu banyu, baturanyi banyu, mumenye abasaza, mumenye abakecuru n'impumeko zabo. Ariko noneho ntabwo mbabona, kereka nk'igihe benda bahamagaye bati hari amanama, abashoboye nimuze mu nama. Naho kudusura gutya nkuko waje kudusura ngo ntabone ibonera. Mu gusoza sindi nuba mwanyemerera tugasakuza nk'ibisakuzo bitatu. Muze sakwe sakwe. Soma. Wari nyiramakangaza ngo utahe. Nariko turamutasa cyane. Kana maze kwicuracurira ndasabe komeza muze nta kibazo. Ngo muramutasha cyane? Ntabwo turi kumutasha nkuko nawe ari kudutasha kandi akaba dukumbuye. Urakoze. Saka saka mukecuru. Ayigira bakagaza ngo utahe. Ndaho kurugi. Mwe ntabwo muri kumutasha se. Ngo nawe nsakuza. Soma. Mama na nyoko bapfiki. Akabuzi kameze ku rubibi. Shakwe shakwe. Soma. Nyagutanya ubugenge n'ubugenge bwayo. Ndakibagiwe ngicyo. Inka icurika icebe ntimena amata. Shaka. Soma. Ndahamagaze bwaca nkaryama. Imyugariro. Shaka. Soma. Akicaza umugabo impinga. Ngicyo. Akandiko. Shaka. Soma. Akicaza umugabo impinga. Ngicyo. Akavunja. Nze kuinzu zakare nze ntacyo ndongeraho rero akaba ndeba bwahumanye intake saka muze bari nyiramakanga za gutahe kwaritse muvuyemo sino kurogera byo biraniranye wese sakwe mama na nyoko bapfuye iki akazi ko kurubi isigawe ngaho dusezewe n'akaririmbo gatoya bondi ka kera, akaririmbo akunda gukiri muto. Nego ndagasani byakera ko ndacavyibuka agace gatoya nanjye ndabaririmbiye indirimbo ndimo gukunda ubu ngubu. Naye kuririmbira unaye kuririmbira ni umudivi azi n'indirimbo. Ndacavyibuka ntakijya no kwiga. Ngaho kamwe mukecuru. Ndacakwibuka se. Sinakubesha ngo ndacibuka indirimbo. Isarugamba Cyprien. Azarobanura azashungura nk'umuhinzi ushungura amasaka. Azarobanura azashungura nk'umuhinzi ushungura amasaka. Amen amen. Muzewe ngo nta kindi yarenzaho. Muzereka tubashime mwakoze kuduha umwanya wo kuganira, tuzabasura cyane cyane inshuro nyinshi. Murakoze. Amen amen. Nawe urakoze kudusura. Yego yego.